Warum geht? Gestern bist du wohl now. Du warst sie. Ich war sie nicht mehr best. Siebte. Wow. Nadja, ich war nicht mehr so. Ich war nicht mehr so. Ich war nicht mehr so. Ukaburi ngende umugore besto nukuba wa wasotse ukaba wasotse mugabo yakwakuru kavuga ngo yandi hano na besto eh ay leze kaburi mu hotel ndi kumwe na besto mu hotel kaye nawe none no kujya ubigenda ngo ndi kumwe na besto ndi kunywa kan naza ho muri ngafata amazi ashushe naba menaho amazi amazi gashushe gakonje besti ngo twasohokanye eh Best ngo twasohokanye. Asa. Urawa vuze ngo abagabo ni gweje sibo ntawamubonye. Aisha se? Eh. Ariko Aisha nge yanavugishije ukuri. Nawe uti gweje se? Mhm. Ah. None se reka nkumbwire. Ama gweje Aisha yavuze ntangaramba ari abantu bose. Ni iki? Yavuze igweja. Hari na kandi gafoto nabonye kari guca bigacika. Akahe? Taba kabonye se? Kamutesi jore. Akosha tujye turavugisha ukuri hari abana bakobwa bari ya nabandi basa nokora. Hari photocopy dufite hariho OG n'ibi photocopy. Nsira ni photocopy. Ura ni OG. Kwa tambaye? Eh? Rekwere ko tambaye? Ubwo se ntoyambaye? Nsambaye. Ubwo so utambaye wabankawe? Nsambaye iki? Lega ngo bazo. Ikintu yambaye? Yambaye kanzu. Iri ya kanzu se. No karo mustari nyine. Ah. Aje hano mwamukubita. None so utambaye wamerankawe? None se nambaye nge ndambaye imyenda isanzwe. Ananye ndi kukubaza utambaye wagira gara amahembe ntwagabonye. Ngagira amahembe. Mutesi jore yawe yanyereje imihanda. Ako mutesi jore anatwika. Oye sibyo no gutwika. Uranikiremwa. Ikiremwa. Eh, uranikiremwa muntu. Aiga we iryo nirari pe ufite uribonye iryo nirari pe andi twongeye kubaha ikaze mwe mukurikirana iyi channel reka tubasuhuze ngo mumeze mute ahuri ahariho hose mu mpande nye z'isi turagusuje cyane cyane abumva runo rurimi tuba tuvuga nangwa tugamba reka tubasuhuze mugambaga tugambaga abarundi abanyarwanda abanyamurenge ikire eh bacitaga Ikirenge manza ari kirenge. Oh yes. Ni kinyamurenge ni. Ni kinyamurenge. Okay. Abavuga ikinyamurenge, ikinyabwisha, mwese turabasuhuje. Ndetse nawe ucumva turagusuhuje reka. Tuvuge ngo murakaza neza ku icano, wewe wakoze subscribe, uragaciro na utere wakora subscribe ariko bwa mbere. Eka tugusaba kwa ngukore subscribe kugira ngo nitujye turashaka ibiganiro byacu asige ukora iki nawe ubibone nangwa bikugereho uko bikwiye kandi tugusaba kwa ngo niwumva ikigushimishije ucommentinge n'ikitagiye neza naco ucommentinge uvuge bino bintu nto byagiye clear then kwa ngo dukosore turi hano kwigishanya kandi tutuka vuge ngo ibyo umuntu yavuze Nibari ibitekerezo bye nawe ufite ibyawe n'unda afite ibye twese dufite kumva gutandukanye no gutekereza gutandukanye ibyo tuvugiye hano bitekuje birabangamira umuntu wari we wese ibyo ukumva bitakunejeje wihangane harabo birababyanejeje then ni kubuzima gucapfe gutyo so reka tubakire rero murabona imbere za kamera ntaribwo bwa mbere mubonye yo shusho murayimenyereye reka tumwakire tumuhakanya ramutsaba mu abakunzi be ndetse nabamubona nabamureba nabamukanurira ndikoresha ndimi zose kanura mugabo kumanza ari kirundi ego ntukanye ego nukuri ego nukuri hello guys mrawn chiti zanje mmeze neza nanje meze neza ndashimana ewa twabwiye ko tuzabasho umva tuzatuzibaha uko nyine dushobojwe guys, mumeze neza ariko
Naye meze neza cyuje abantu bari muri Afrika cyane cyane ndabakumbuye nabari hano tutaherukana ndabakumbuye n'abajya banyandikira bambaza ngo mbese kubera iki ntajya nkora ni ukuri ndabakunda umukunda uvuze ngo yego warangije byanuse yesu we hari umuntu nari ntegereje ngo uraramutsa none wanze kumuramutsa ndamukije sheri wanjye yewe nta sheri ugira sha yewe urasa ndamufite andi we wehe uramufite ariko we ntawagira n'igihe hera hwere ibaze ko manje kukwibutsa inde ugihera hehe weho manje ndi gihera hehe yeye manje kwibutsa ngo uramutsa sheri yesu Ben urabizi rata ko nta rwango iki nicyo gihera hehe nta mutima gwa mubi abako nta mutima mubi uburimo ehe na urabizi ndagukumbuye cyane n'ukuri pe ndabizi kuri ubureba iyi video ndi gufata aka ka video n'ukuri ndabizi kuri kukareba ariko ahuri hose umva umve ko tugukumbuye n'abana n'ukuri turagukumbuye n'ukuri pe yesu we turagukumbuye cyane cyane ariko tukira aho yo utekereje ukanyine ibihe byiza ukareba n'ahari n'ahuri ukareba distance ni ibiki bikuzagamo n'agahinda nuko se umwana akubwiye ngo hapari uhora mubwira ngo agiye kubara amanango ari mubwira ngo yarazinze bazi ukuri aba bazi ukuri umva bazi ko papa wawe ari muri Afrika ariko ari mu kazi ko azaza nava mu kazi okay yego ya mba nakubaza kuwaje ukamuse ariko ntabyo nkubajije reka ibyo tube tubyihuye aba winjiye mu bitakureba nabane eze nago bikureba pe oya nabyo birandeba reka reka bikureba hikizi nene sibyo ubimbwiye ngo umugiye kumugura mukumbuye ho byabindeba hiki niwe ndi kubibwira kuko nabanje kumusuhuza turamukumbuye byatari nta nose niwe ndi kubwira ndabizi si nuko rero ntabwo ndiriwe ndi kubwira ntanubwo ariwe ndi kuganira nawe ngende kuganira abakunzi bacu ehe ndiganiriza ariko urukomeye meze ngo meze neza yesu we ubundi ko wageze ukiri muto we mugize iki wose urabureze ndaburize iki ese ngana nawe ubundi njewe nje ntangana nawe ntabwo ngana nawe kwa kurya neza umwana kabona umwana nari gusigara ari kumetameta nkanje ariko imyaka iba yarirutse nayinya ese ngo beshe aha ngaho se tubwire ibiri gupfa hano ni ibiki biri gupfa biri gupfa hano ku social media tubwire ibiri gupfa munsi mu rusisi sha imihanda yanjye uheruka uri muri turuganira kuri Sabine Sabe eh oh sha imihanda yako yanyerese sha uriya muko uriya mugore ko ndi kubona yisize insitenda ari kumurega ikini biki akomenya bafite icyo bapfa natwe tukabyitera ari kumurega nyine ari kuvuga ibigambo byinshi ntari guhema ari kurasa amabombe avuga kuri Sabe uri yesu ba karara kirenze ngo n'umugore wa Sabe uri kuvuga uri kurega Sabe n'ese wari kumurega ngo bibaze gute kubera yavunitse ni uri kumushinja nyine biriya bintu ewe n'ese karara ninde karara ni afite TV cyane yitwa Clara TV show afite icyo apfana n'uwo muwo bari kuvuga ngo bapfana iki se sha kwari amashara ewe suwe ibyo turi nabyihorere twabiganiyeho guys umuntu nyine utarabyumvise turi kubiganiraho asubire inyuma arebe video yo twashize ashubire inyuma yirebe yego ni harumviye byahereye hariho n'akandi gafoto nabonye kari guca bigacika akahe kabonye se kamutesi jore akosha tujye turavugisha ukuri hari abana b'abakobwa bariya n'abandi basa n'ukuri hari fotokopi dufite hariho OG nibi fotokopi nsira ni fotokopi ura ni OG kwa tambaye eh rekwere ko tambaye ubwo se ntoyambaye nsambaye
Ubwo so utambaye wabankawe? Nse yambaye iki? Reka ngubaze. Uki kintu yambaye? Yambaye kanzu. Iri ya kanzu se. No karo mustari nyine. Ah. Aje hano mwamukubita. None so utambaye wamerankawe? None se nambaye ngenda mbaye nyende cyanzu. Anaje ndikubaza utambaye wagera gara amahembe ntwagabonye. Ngagena amahembe. Mutesi jari bwawe yanyereje imihanda. Ako mutesi jari natwika. Oye sibyo no gutwika. Uranikiremwa. Ikiremwa. Ikiremwa muntu. Ayiga we iryo nirari pe ufite. Uribonye. Iryo nirari pe. Andi nuko umuntu agambisha gukuri. Mwe mukarakara. Oya nagaru nirari. Ngo ngahisha ngo rewe ntagusongora igiti. Ayego kandi twa turuvugisha uko. Iryo nirari man. Buta uwo mundu wabagiye kubireba ariko reka tuvugisha ukuri uri nk'umuhungu bagashira hariya uri Mutesi Jolly n'abandi bameze nka okay bagashira Mutesi Jolly nawe ubwo n'undi mukobwa umeze nkawe wewe ubwo uri umuhungu watora nde bakabyanga ngo hitamo umuhungu abagafata Mutesi Jolly bagafata n'undi mukobwa umeze nkawe umeze nkanje gute usa nawe kuko ntusabuna Chana gutes. Anti usaneza ye kafuwe usaneza. So ndi kuvuga bagafata Mutesi Jolly nundi mukobwa umeze nkawe bakabagahika hariya bakavuga none wa muhungu we tora mu mukobwa uruko no wishimiye. Watora munde. Hani gena taramo wone. Watramo wone. Se Mutesi Jolly ni kampara. Yana ko Mutesi Jolly dafite gushaka. Bade wera bize ngo nta kineye gushaka. Dekare. Ariko bikumva ko ari mu Fasti famiye ko hari ukuntu biri kugenda biraba? Oya, nyine wenda ntago yavuze ko atazashaka ariko ntago biri mu bitekerezo bye kanuka. Ati kumba general ari afite ukuntu ariko byigira ariko. Biri kuvugwa. Yuko hari gihe yaba umwe muri Fasti famiye. Yavuze Fasti famiye urukumva ibyari byo. Ntago abihagarara atabyivugiye. Ibyo turi kuvuga ni ibyo yivugiye. Yivugiye ubwe ko nta gahunda afite. Abagabo kari inyana zimbwa. Ko yabivuze? Ntago ariko yavuze. Yaravuze ati umugabo. Nukuri ntago ariko yavuze. Yavuze ngo iki? Yaravuze ati umugabo ntago ari kampara. Ngo ni umugabo ngo ni inyana ziki? Umunyiba. Ubwo ntabyo wumvishe. Ntabyo numvishe nyenda kuvuga itaramu. None yavuze ngo iki? Abagabo ni inyana zimbwa. Urawa vuze ngo abagabo ni gweje sibo ntawamubonye. Aisha se? Eh. Ariko Aisha nge yanavugishije ukuri. Nawe witi gweje se? Mhm. Ah. None se reka nkumbwire. Amagweje Aisha yavuze ntanga aramba ari abantu bose. Ni iki? Yavuze igweja. Yaravuze ngo igisirikare ngo umuntu rondoraga abahungu bo kujya mu gisirikare. Ngo yarondo yabasore bose bazima ngasiga igweja. Bivuze ngo utari mu gisirikare wese ni igweja. Oya. Yarabisobanuye ejo bundi. Aseya. None yasobanuye ngo iki? Yaravuze ngo umuntu ehe. Urukoma. Aha. Dore nako abana bahubwo nawe yamushize ngo ni igweje. Oya, mugabo nyina ngo ari igweje. Ni bari mu gisirikare nta kibazo. Oya. Uwo yasiga yari. Umva ntago umugabo nyina ari igweje. Umugabo wanjye arahaha. Afite akazi arakora ariko yavuze abantu baryama badakeneye gukora yavuze abataragiye mu gisirikare atu ejo bundi harabisobanuye yewe ariko yibye harabisobanuye kandi yabisobanuye ko yungeze mu muhogo ariko akambere yaravuze ngo mana ngari kuri umuntu rondora ngabantu bo kuja ku front line ngo yarondo ngabantu bazima ngadusigira igwejo wapi ya ejo bundi harabisobanuye ariko Kuba yaravuze amagweja ntago ari abantu bose. Ni iki? Yavuze ngo ni iki? Yavuze abantu baryama badashaka gukora basabiriza ba mama wabo ati mama mpereza amafaranga yo kwiyogoshesha. Ati mama banyirukanye mu nzu. Agahamagara umukobwa bakundana ati sheri urabizi n'ikindi inguriza nzakwishyura. Yajya kumwishyura ati sheri urebe ko dukundana ndacyashaka amafaranga. Abo ni meya yavuze. Ababese. Nabakobwa harimo amagweje badashaka gukora. Ariko ni wowe uri kubisobanura ndari ko yavuze wowe uri kubisobanura. Ni ko yasobanuye kwa M Irene.
konukambura ni kane tubikiveho ye twisubire kuri muntuza ngo watoranya ngo wundi nge natoranya wundi o watoranya nde shawe ibaze kibazo sha wose nyine watoranya ibaze wibaze jibu watoranya nyine uko natoranyije kandi jona toranyije nta wagereranya nawe ninde nuhe nyine Moza nyano hakamasa. Wairu mkwabga se uu. Mbae mbiche. Waja, wairu tamufito watora nyandi. Wairu dafituria wawe. Watora nyandi. Na atora nyo. Mbae ndafitu wa mfite. Na atora nyumeze mkwabu mfite. Kukuru kumba niyo choice yangu. Ekasha. Aura ambeshe. Watora nyamutesi. Eko mnagizi shari. Yiki. Yaba vugishije kabisa. Yindese. Yaba vugisha. Atuvugisha iki? Kandi byo bitaga intoza sha. Ikisi. Uri rashinze. Twebwe ibyo ngibyo byararangiye. Ngibyo byido byararangiye. Ariko uburetse tuvuge. Wenda aho ndo turakugaruka aho umubyeyi. Turenda kuvuga. Cyo gusanga ubundi abakobwa bose bakabaye bameze kawe. Kande. Kawe. Mutese. Kayira foto. Ezira ryawe. Ne urukuru gusanga umukobwa imyaka 12 n'ine n'itanu. Mhm. Gaguye wagira ngo yonsaga ikimasa bibagaba biri kuterwa n'iki. None se abantu uko mana yakuremye Imana yakuremye uri mugufi. Ndi muremye ari muremure. Ariko biri kubabuno. Abakera ntabakera umukobwa utari wabya. Ababuno bafite amafaranga ari kudekoresha sajari. Ngo gaguye. Mhm. Ukambaza ibyo bintu. Kuche ba chera gawa gaga meze gucha. Mukobu teruwa gasha tuhoes. Sana gani? Nese njenda ndaviz. Karaga foto. Wa pisha na mubiro mo. Na ya ya. Aswe. Mubura ya bugari nje sha. Aba kubuga babu. Kaya. Nirar. Nirar ufi. Yani kuvuga oche kakunyura mukobuga wimkira wa mtu. Chokoze ya hat tweet. Ya hat tweet. Imihanda yanyereye. Ubundi iyo bavuze. Imihanda iri kumera ngo. Ubundi bagutoranije ko. Serebeka. Iyo bagu. Ubu turi guserebeka. Uzi guserebeka. Ariko nkiyo mubonye baraba. Oya reka mu uzi guserebeka. Ndabizi. Ba guseraka akora gute. Ni gatapura. Twaserebetse wala twaserebetse pe twaserebetse ariko nyine nibyo byiza ehe none ko baduhi byo kuvuga tukavuga ndya mukomeza sha baba hivyo kuvuga mukavuga na sese uri kumuvugaho wicaye ngaho utari kumuvugaho bo nje kumuvugaho nuko nyine ndi kubona atandukanye namwe atandukanye okay atandukanye gute Kwari ryarari atandukanye natwe gute. Nese waho aho bagushireho wifotoraza ari foto yabe bavuga ngo bayigambe. Bayigambe ho. None mpuye na wese we ni miss. Iya mama je kuba miss ngese. Ariko ubundi ubundi. Akano muri America bagira miss. Iki kibazo hano muri America. Ujya hagerge bagatoranya ama miss. Ushaka kuba miss se? Oya. Ngire cyaha kuba. Ushaka kujamo? Cyaka kugira kubitoza umwana wanjye. Asa nawe. Nicyuki yakurikije wewe oya yakurikije papa wewe na so usa nabagabo ubwo urukumba yaje babagabo babagore yajya mu bamisi babagabo hata oya wimbaza byinshi batora abamisi semani wansubiza kwa amazi ura abamisi ingo yes ibaragira akabatora ariko aba bamisi babakobwa ntaramisi babagabo Ya abamisi babakobwa. Babatora hano muri America. Kumva byavamo. Eh umukobwa gusa nase. Ahubwo niwe barata batora. Yeah we. So we some pishu shoy. Iki. Fitem pisem boni shoy wa munga. Fiki iki? Yeah yeah so we. Afite ifero nk'irya drogo. Iki? Ifero. Ifero niki? Hano muhita gute. Oh imgana. Eh ni imgana. Afite mukana nke yabagabo. Ewe yasha. Kana kanye nakuki. Eh eh eh. Gasana nyina. Ya usana nyina ntakigenda.
Guys, kwere kwa abantu bahora muri negativity. Uri negative wowe. Oya ndubundi hari ibintu ngushimira. Byo mvuga Imana yaraguhaye. Icambere. Urukundo cyambere? Cyambere ni umuntu. Cyo ntararinda na hakanye. Imana cyo kiguhaye kwinyuma. Kuvuga guzwa. Kuvuga guzwa. Ikindi. Ikindi. Bo, urabizi Imana ngiguhaye, ngibagiguhaye. Sibyo? Umunwa gwa yarakwerurira ba mwana wanje. Cyakabiri kuki yobe? Icyakabiri ni ukumanza umuntu yashakisha. Ubundi abaga ikintu Paki yobewe. Ni ikihe? Tacho. Tacho nawe urari. Ni ukwitonda. Yewe. Ni ukwitonda sha. Anyway. Abakunzi bacu. Uno munsi naje mwumva twahereye kuri kwa kaga gafuto kari gutrendinga. Nawe ubwawe ukabonye nawe wakagamba. Nawe uri gutrendinga ariko. Gutesikana. Icyamamare sha bizuri kenze siri. Ari gutrendinga ku WhatsApp gusa ariko. Ni kuri WhatsApp. Tabaje ndahari hose utayigira ntawuhoze. Wo utayigira ntawuhoze. Nge nta WhatsApp ngira. Edo naje kwanga tuganire turebe ku muntu ikibazo cyanjye si ni ikibazo no kwiganirira hari ibintu bino bisigaye bihanda ugasanga umuhungu nangwa umukobwa ugasanga afite best friend ijambo best friend urarize nangwa urarize best ugasanga mushango njura ngo umuhungu uri musore ngo ni best nyimunda avuze best wumva iki inshuti Inshuti gusa ariko umva vuze ngo urango ni besto umuntu abana n'inshuti imwe nangwa umuntu ashobora kuba afitemo inshuti uwo muntu ari umugore eh uwo ari we wese umuhungu nangwa umugore nangwa umugabo nangwa umukobwa umukobwa rero ibintu mabisana bitandukanye ntabwo waba uri umugore ubatse uretse noroshe ikibazo uretse noroshe umubesto wawe ni umuntu mukundana umugore ubatse n'umugabo wubatse bose baje hamwe bakwigiye ukwiye kugera besto umukobwa wubatse uri umugabo nangwa umugore ufite kujya besto w'umusore wubatse umugabo wawe niwe besto wawe kandi n'umugore wawe niwe besto wawe naho umukobwa we ugasanga afite boyfriend afite na besto wa besto ahubwo ni wowe uri boyfriend wa boyfriend niwe nyine ni ukumufera uzi impamvu zimbizanye uzi se impamvu ari ukumufera besto ni wowe uzi buri everything yes we boyfriend ntabwo azi igihugu kikurwana n'ikindi rero boyfriend aba ari mu manda ntabwo azi ngo biri ku biri yes very cheese guys mwabakobwa mwe n'abahungu nukuri ibyo bya besto byateye mbere ntago byari biro kandi bari bameze neza kandi babanye ariko mbere inshuti zabaga inshuti se inshuti arega ndagamba nuko ari ururimi rwahindutse uru rwo rurimi nuko rwahindutse rwahinduye niki n'imyitwarire n'imikorere nukuri ha handi uvuga inshuti yawe umva ukayigera nk'iki ibyo ntabwo aba ari byiza uko ubanye n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe akaba ari nk'uko babana nusa urumva bari besto wowe ushuta orijinali toka satani kandi inshuti yawe ni irakumenya ugeze mu kibazo ikagutabara wageramo bikomeye ikaba ihari wageramo bikunanije ikaba ihari wageramo bikuru ikaba ihaye ahatambutse turi hamwe turi kumwe noneho wagera ni gusumba ukuntu ikamenya ukuntu irakurwana aho ngikukure mu kibazo mama wawe ni we nshuti yawe umwana wawe ni inshuti yawe wewe uri kubiba urwango umugabo wawe ni inshuti yawe ndetse n'umwana wawe n'umugore wawe ni inshuti yawe abandi bose yawuzu simvuze ngo bate
ariko none ntagara abesto bawe barenza abesto bawe nabo nkubwiye nibo batakwihagarinageza mu byawo nibo batazagusiga bazagusiga paka bapfuye kandi byarangiye ntongera no kubimbaza ndabyanzuye tawa byanzura gutyo kuko kumva uri kuhiba urwango yino si nu abdukundane ibiri kudushishikariza gukundane gute nka besto Andi wano kurukubizana mu rundi rurimi ngo abesto ubundi besto ni kigereza si kigereza ni ninchuti magara ni chuti magara n'ese ndo yahoze iryo jamu ntori ni chuti yanje magara ni chuti yanje magara ariko ya chuti yanje magara itari mu buzima bwanje cyane mw'indara erega ku inchuti yawe ukuburi inchuti ahuze ngo kera ngo inchuti magara bari rasagaga bagashanja maraso bakumva aho bye bidakomeye ubwo na cyane ah ngo nyina ntago nzi gisobanura cyane ariko none ku buryo umugore yajyaga kunywanya n'undi mugabo maraso anima ari kunywanya kunywana n'abagabo babiri banywanaga ntabwo ari umugabo n'umugore banywanaga babaga ari abagabo babiri banywanya maraso imiryango yabo ikagira ute igakundana igakomezanya imiryango yabo bagabo babiri abagore babo bagakundana kuko abagabo babanywanya amaraso n'abana babyaye bakagira ute bakazamukana none abo ba best wasanga imiryango ibitana bazi uyu mpamvu se mubajije nase singusubije uri gusanga n'akana kandi ujya wemera niba nkubajije wumvishe ujye uvuga ngo Ushuje nubije ndabangi. Yego nibyo. Anje ndo nagushigikira. Wo kuvuga ngo tute kugira abavisto cyangwa tukoni. Ndaje mwandikire muri ko mu mutwandikira muri comment. None se reka nkubwire ndubatse. Sibyo? Mhm. Tubuze ko abavisto siko kuba ngo bera wubatse. Umva humbwire nge se na abavisto nawe. Ndubatse. Ibaze naba abavisto. Sibyo wawe najya nshwana n'umugabo wanjye nkaza nkwamagara mu ngwino twunge none kumva ahubwo ko ari wowe narusenyara ko ndi kubona wowe warusenya narusenya urukora wowe warusenya pe si na beso na leka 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 urukora nsa n'umuntu beso n'umugabo wanjye sibyo beso wa beso n'umugore wawe Ehe. Kaza kuko sizo mwana arushenye. Bangu komye. None si. Reka nkubaze. Wewe utazi ukufata ijambo best ukareza na murayi rya kuri cyane nira rufi. Oya pe nukuri best. Best ni chuti magara. Ego nyine nta muntu tagira chuti. Wow, iki aho akwano bashizamo kabi. Mu kugira best uri umugore ukagira best w'umugabo. None. Ha? Naba besto n'umugore wese. Naba besto n'umugore we. Andi mwabagore. Kuko umugore we niwe duhuje. Sibyo. Umugabo se mubuje guhuza gute? Chat bireke mani cyambere nuko nagusubije wumva yumvise utumvishe byarangiye. Kandi ndanarakaje. None se bega nkubaze. Ako dad guys naba nda. Okay, twavuze uravuze ngo kuba best urumugore ukagira best w'umugabo nto biri kuvamo. Ni ihe ngaruka yo kugira best urumugore ufite best w'umugabo? Yego, ahubwo yumbaza gutyo. Eh. Ntumbaze ngo bimeze bite bikini biki yumbaza gutyo. Kare kose. Ehe. Aho mbibona? Ntabwo akwizera umuntu kuruta uko akwizera umugabo umuntu mwashakanye. Sibyo kuko umuntu mwashakanye muzapfana n'uwawe ubuziraherezo paka buri wese yagize ute avuye mu mubiri ukamategeka ya leta abiteganya none kubera iki wakwinjiza muri ubwo buzima bwanyu bumwe undi muntu wa gatatu bo ariko ntawe uramwinjijemo mu buzima mwasezeranye umwinjije kuko iyo ugize ikibazo na muri telefone ya besti mfite ikibazo ngwino tugikemure
urukumaga gutabaza haryo uwo mugabo uzabona best aje muri byo bino eh wazishima ukaburi ngendo ngore besto nokuba wasohotse ukaba wasohotse mugabo yakwakuruka vango yandi hano na besto eh aileje kaburi mu hoteli ndi kumwe na besto mu hoteli kaye nawo nono nokuje ubigenda ngo ndi kumwe na besto ndi kunwa ka naza homuri nda kibazo ndakubaza afata amazi ashushe naba menaho amazi amazi gashushe bakonje besti ngo twasohokanye eh besti ngo twasohokanye esa musohokana nyine musohokanye kubone bwo bumwe eh kaye kungu bumwe umwe nubwiyonga eh umwe nubwiyonga ayi gawe mwa muri kwiyonga nyine ibyo bintu ibyo iyo washatse reka kumbwira iyo washatse hari urwego ubutandukanye n'umuntu utarashatse kwera iki kibazo bakibajije nyambo ari hamwe na titi kwera araba best eh barababaza baramubajije ngo nyambo ari mu kuvuga ngo nta ufite boyfriend bakubwira wakumva washaka titi aravuga rwose namushaka nta na cambuza kumushaka mu by'ukuri ni umugabo mwiza ni umusore mwiza ufite ugare babazana titi weho wabona washaka nyambo ngo nyambo ngo ni umukobwa ufite ibyo nkunda byose ngo namushaka kandi naba besto none naho hagati nese wumvishe atarimo akantu aho hagati oya nta kantu karimo nuko ariwe urikushaka none se niba umwe yaravuze ati nashaka uyu byumvikane ko yabahitanyemo nuko batabigaragaza uwo nundi afite uwe urabizi wenda ni social media urabizi se urabihurisha neza kuri social media baramugaragaje se ese wa kuri hano kuri social media ni ngombwa tuzana n'umugabo wawe bivuze ngo ntawe ufite ariko njye namuvuga nabo baravuga ngo mfite boyfriend n'undi ngo mfite girlfriend ariko njye ariko bona abesto besto eh kandi besto washaka aba ba boyfriend n'aba girlfriend babo rero barahiye ke bararaye ntago biriwe yesu nta nubwo bazamara na kabiri nta nubwo bazamara na amezi angahe uzi impamvu gute waburo suro oya ba be honest wigendera ku maranga mutima yawe gendera mu kuri kwawe ndabizi ko nta kuri ubwira ariko ukuri inshuro ukubwire umugore wawe si ufite umugore emera ariko eh si ufite umudamu eh n'abana nyine urukuma nemeye kubwa itegeko umva ntago oya ribyo ukihaka n'umugore wawe reka mbwire shamwa ikibazo cyawe unyemezaga ukanyemeza ibintu ukanshamo n'agahato nyine ku bwa puresha nkumva nyine nabyemera uyu mutipe ntakazaboshye umva mbwire reka tugerageze mbese ok mfite umugore reka tugerageze ya ufite umudamu eh umudamu n'abana eh reka tugerageze let's assume right now araguhamagaye be uri hehe ko mfite ikibazo ngo tugikemure uri he shiri nasohokanye na besti twajyanye aha twagiye kurya show harya azishima azatekana aryame avuga ngo umugabo wanjye ari kumwe na besti kandi kiretse nana afite imyumvire nk'iyi yawe ariko ari undi afite imyumvire nk'iyi yawe yakumva ko ari besti wowe se umudamu wawe nabahamagara cyari uyu munsi nasohotse ngiye mishigani ndi kumwe na besti tuzamara iminsi ibiri cyane nubwo abamara icumwe apfa kumbwira ngo ari na besti mbega wowe apfa kuvuga ngo ni besti ikintu uri kwanga shema kandi kandi harahiye rata nje marata madamu future madamu madamu uzaba madamu wemerewe kugira besti yego uzaba madamu mbese uzaza akaba madamu wanjye ntabwo ufite madamu ntabwo ufite madamu ndamufite ari umuntu utagira wese w'imana yamuteguriye arahari
Okay, no ring and drop car. Give it to you. Go for claim, maybe. No child, Jaganakova. No, there is my team. No, come back. I want to show them there is my team. There, I got whom the Kuri man. We have Kuri Kurikuzaba tour. I'm going to go to the house. Ubagwashwa nyo n'umugore nangwashwa nyo n'umugabo ukamwirukiraho ukarira nuraguhanagura marinarira cyumwe wanje byabaye gutya kujya ihorere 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 niko bizubakwa niko zubakwa ushaka iki ushaka kujya muri restaurant nyiraka kuja urukumba akakomara ibibazo aka niyo kiza kintu na best reka waburi umugore mugabo Oh, yeah. You can talk about the band about best. Ah, bestie. Kuna coin in the Mushiramu gang, eh? Can't never own by or a room best to our popriale, vong bakwana. You name Nakivan, I'm sure I'm Nivan in a coupon wound the Aum Muzavan and Avonago Visa Muzavan and Wound Zaza or take it as a best while a bestie bestie as I got a monkey song. Mushire mu bwenge sinvuze ngo mwangane ariko mushire mu bwenge sibyo ngo ruzi ko ari umuntu wabyira ngo nconjaye ngo komeze ubushidike na ura muntu agakubwira uje umugabo wanje ngiye ngo ndekane na besto ngo atiriste ubwo ngo ngo na kwanga umugabo wa urugo rwarorera wow urukumva ko n'ubundi urugo rushinge kuri best ariko nandi rwanje rumwe nkamwe mwabagabo mwe mufite abagore bafite aba best mwabagore mwe mufite aba abagabo bafite aba best siba siba oya ta na sibe oya erewe aho utangiye kuzana ibintu by'umutima tima oya none se reka nkubaze wewe ubu ushatse umugabo akatangira gukura ku nshuti zawe zose komba wowe byaba birimo kugutsetsa ntabwo nyinyira Bonnie, don't still Arizo Kunda. And I got with the Urquitan and even. Quite kiss about Taki Fugang with Titiro Sange, Wakavga Be. No, no, I'm best Rukum Giran. I got it one best on way and the Omna Kuranye, who must two of his arms get Urukum Kira bestie, Muhuya Mukuze, Umhungu Mukoga, Meranya Gurch. Nibdom Gay, Nibdonash. Besto wawe ni wa muntu mwakuranye niyo mutaba mwarakuranye ariko ari umuntu muje si ngombwa ndese niba ari best wawe aha niba ari best wawe abena best y'umugabo wawe aba very best kuko n'umugabo muru amwese aba very best ko ntago nimusohoka musohokana oya da To be very human, you know, if you're going to be a human, you're going to be a human. See, you know, they have no restaurant, Nantuz.
ukandi uwo ntuza bavuze for example ngo ndi hano na divine ufite yawe kandi ukumva ni yancu ti yawe aho nta kibazo byagutera kuko bavuze ufite zawe nizo z'umugabo wawe aho wabyuho wabyakira neza akubyira none ndi hano hamwe ni cuti yancu ti yacu ariko nukomeze kumbaza ibintu byinshi kuko rabizi nawo ndi ibintu byinshi byo gutinda ko kintu kimwe nakubwiye ngo andi wabaza ni cuti zawe nizo z'umugabo wawe nizo z'umugabo wanje ariko cuti yanjye cyane ni umugabo wanje noneho yagiye na za cuti zawe arizo ze mbere yo kujyayo kubera ari nshuti turumwe agomba kumbwira ati uyu munsi turajya utegeko kandi kumva zo tubote zakomeye abantu mwe mubyumva mute yes we aho umugore wawe arago umuki umugore wawe uzashaka niba utaranashaka aragoye si kubwo kugira besto afite aba besti igihumbi oya besti abaga umwe amani umugore wawe niwe besti ntubyemeye ntabwo umugore wawe yaba ari besto umugore wawe ni umugore wawe besto ni besto hari ijambo wayifu na besto sibyo bintu biratandukanye wapi mbere yo kugira ugire wayifu banza ugire besti besti azavamo wayifu reka da aho wabivanze ibintu watangije umuntu uvangwe ni besto umva ibyawe numva ibyanjye noneho birangire kundeba nabi ndagututse nari nabonye wambaza mwihangane n'ubundi nayo kubaza umuntu nene nta kubaza n'ubundi nayo kubaza utabazika oya man guys ibi bintu tuba tuganira rero si ukuvuga ngo biba bituriho ahubwo bari ukugira ngo buri wese akuremo ibyo ntabwo ari ukuvuga ngo ibi byose mba navuze ngo bindiho ni uko tuba twihaho urugero tukavuga ngo reka tubaganize buri wese agire icyo atoramo ushobora gutora ibya Augustine cyangwa ukumva ibyanjye bitewe nawe twese dufite impamvu nyine tuba tuzanye ibintu byo kuburana ni uko tuba tuzi neza ko abantu batumva ibintu kandi biri mu bantu ibyo bintu ibyo byose kandi tuba tuvuga biri mu bantu ntabwo ari ukuvuga bituriho kwa kwakundi ukina ikinamico ya anyway abantu badukurikirana mutwandikire mu comment mu gitekerezo cye umugabo washatse akwiye kugira besto w'umugore nangwa umugore washatse akwiye kugira besto w'umugabo nangwa usabwe uri umukobwa usabwe nangwa tugiye dufite boyfriend ukagira besto kandi ufite na boyfriend ya so mutwandikire buri muntu uko ari kubyumva buri muntu kirabe igitekerezo cye uko wumva ibintu ntari ko mbyumva kandi nangwa uko mbyumva ntari kubyumva so reka tuvuge ngo tubifurize ibyiza yego kandi tubashishikariza turanabakunda cyane rwose turabakunda kuko yibaza uyu mwanya tuba twafashe tukakuburana tugakora iyo bwabaga tukavuga byinshi ni mwebwe tuba turi kubikorera kandi tuba turi kuvuga ibiri hano hanze yego ntabwo ari ibyacu ku giti cyacu oya tuba turi kuvuga ibiri aha hanze ibi nyine bino biri gusenya ingo ibi namwe muri kubona nibyo tuba dushaka kubagira nyine kubivugaho cyane ngo turebe ko sosiyete hari ibyo yakwisangamo so guys ni ukuri turabashimiye umuntu wese wicaye akareba ibi byose twavuze tuba twavuze byinshi ariko muri ibi byinshi tuba twavuze ndizera ko ntago wabura ikintu utoramo reka tuvuge ngo mugire umunsi mwiza bye bye.